neza ko igisobanuro cy'urupfu ari umwihariko wa Kizito yarayirimbye kugira ubwo bamwishe. Noneho idamange yaje yongeramo ati igisobanuro cy'urupfu namba 2 we n'abahati ni umusumari rero wa santimetero 15 bakubise mu bwonko bwa FPR. Igisobanuro cy'urupfu iyo kiririmbye cyangwa se giteye urumva wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi ruvuga ngo ni umusumari muremure cyane uba ukubise mu bwonko bwa FPR. Ishobora no gusaruka ubona barirukanse ngira ngo abonye ko uriya mudamu wa Transparency noneho ibya Transparency yahise abikura atana urwari yambaye aratukana umuntu w'umubyeyi barasara Tom Ndahiro akoraho biranga by'ubusa FPR yahungabana babanje kwibaza ngo turamukarasa gute mu gice cy'abahutu kuko iyo bivuzwe n'umuhutu ni straight ni imyaka 30 cyangwa burundu muhutu w'abahutu bese icyo cyabara barakigendana. Banyarwanda banyarwandakazi nshuti za radio y'ubumwe, uyu munsi turi ku itariki 18 ukwezi ni kwa kabiri umwaka ni 2021. Uyu munsi tuje gukora ikiganiro nk'uko bisanzwe, tukaba tugiye kuba turi kumwe n'abatumirwa. Abatumirwa badasanzwe ni bamwe mu bayobozi ba MRCD. Tukaba ngiye guhera ku muyobozi w'aka kanya uyoboye MRCD akaba ari Kabuto Butoyi. Nongera nibutsa Abanyarwanda ko uyu muyobozi wa MRCD Kabuto Butoyi ari nawe muyobozi wa RRM uyu munsi. Kabuto, mwasuhuza abakunzi ba radio y'ubumwe. Urakoze cyane muvandimwe munyamakuru wa radio y'ubumwe, ndagusuhuje nguheraho nkwifuza amahoro y'Imana, nsuhuje abo turi buhure nabo mu kiganiro, nsuhuje n'abatekinisiye, nsuhuje n'abandi bose bazadukurikira muri iki kiganiro. Buri wese namushuje mu cyubahiro cyiwe, nyagasani kandi akomeze kubarinda no kubaha ubugingo. Murakoze bwana Kabuto Butoyi. Undi mutumirwa turi kumwe ni Straton Nahimana, akaba ari umuyobozi mu bayobozi bakuru muri sekretariya muri MRCD, akaba ashinzwe sekretariya no mu ishyaka rya RRM. Straton Nahimana, mwasuhuza abakunzi ba radio y'ubumwe. Murakoze umunyamakuru François Mutuyemungu kuba mwadutumiye muri iki kiganiro. Nshuje n'abatekinisiye bari mu byuma bari budufashe kugira ngo iki kiganiro kibugende neza,
kandi ndasuhuza n'abakurikirana iki kiganiro n'abazacyumva bose. Tuze kugira ikiganiro cyiza, murakoze. Murakoze bwana Stratona Himana. Uyu ubagezaho iki kiganiro wabateguriye ni kiganiro akaba ari François Mutuyemungu mu izina rya radio. Nkaba nshimiye aba batumirwa bigomye umwanya wabo bakaba bari kumwe natwe muri uyu mugoroba. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu munsi tugiye kuza tuganira tunanasesengura ku ngingo ebyiri. Ingingo ya mbere turaza gusesengura ku byaranze urubanza rwa Paul Rusesabagina na bagenzi be rwabereye i Kigali. Twongere gusesengure ku ngingo ya kabiri ku bijyanye na ririya fatwa n'ifungwa rya ririya mpirimbanyi Idamange Yvonne Iryamugwiza n'abandi bose bamaze iminsi baburirwa ibirengero barimo nk'umusizi Bahati. None nkaba mbona tugiye gutangirira ku kibazo cya mbere. Ingingo ya mbere tugiye gutangiriraho ni ijyanye n'urubanza rwa Rusesabagina. Nk'uko abantu benshi bari babyiteze umunsi w'ejo hashize ku itariki ya 17 z'ukwa kabiri, ni urubanza rwa Rusesabagina rwagombaga kuba isaha yarageze. Rero abantu twese twabikurikiranye byaberaga mu rukiko nk'uko mwatwabibonye dukurikije n'amagambo Perezida wa Repubulika yaravuze ati umuntu rwose uko bizagenda kose muzatangazwa n'uko muzabona. Hari bamwe na bamwe wenda bagenda basubiranamo, bigaragara ko Perezida wa Repubulika uwe ku giti cye urubanza yari yararangije kuruca, igisigaye wenda ari gukina ibyo bita ngo ni comedy cyangwa ni show. Ni ukuvuga ngo urubanza kwaba uko arushaka yerekanye icyerekezo cyarwo, biba bigaragara ko ibyo Perezida w'igihugu yifuje muri make y'ubundi bihita bitanga icyerekezo cyangwa byerekeza. Ariko nk'uko natwe twese twabikurikiranye urubanza rwagenze, naho ijambo umuyobozi wa MRCD ariwe Kabuto Butoyi akaba yadusangiza nawe rwose uko yarukurikiranye, kubera ko nkeka ko nawe ibyarimo biba bitambuka nawe yabikurikiranye, akaba afite ubusesenguzi yaduhamo kugira ngo Abanyarwanda barusheho gusobanukirwa n'ikibazo cya rubanza rwa Paul Rusesabagina. Bwana Kabuto Butoyi, ijambo ni iryanyu. Urakoze cyane munyamakuru François Mutuyemungu. Ruriya rubanza narukurikiranye kuva rugitangira kugira rurangira, gusa nta kintu kinini nari rwitezemo. Icyo nari niteze gusa ni ukureba ko bubahiriza ibyo Kagame yari yavuze. Urubanza rwaciwe na Kagame kuva Rusesabagina yafungwa, kuva yafatwa, kuva yashimutwa, Kagame ubwe ni urwibereyemo aruca buri munsi, atumira abanyamakuru cyane cyane mpuzamahanga akababwira uko urubanza zaruca, akababwira uko urubanza ruteye, akamubwira ingingo zimushinja, akamubwira ko afite abantu bazamushinja. Donc urubanza yarukase, icyo bari bicaye hariya bategereje ni ukwereka abantu gusa ko hari abantu bambaye amakanzu y'umukara cyangwa se ku Rusesabagina yambaye iroze afite inkuna, ni ukusubiramo ibyo Kagame yavuze kuri uriya munsi. Byari biteye agahinda, biteye n'isoni, aho ubona ubundi umucamanza yakagombye kuba ari umuntu uri hagati y'urega n'uregwa, akabumva bose, akabaha igihe cyabo, akabatega amatwi, aho umucamanza we yari afite gahunda yo kugira ibyo yumva n'ibyo adashaka kumva, nk'aho bashaka kwisobanura babaza impamvu Rusesabagina yaba ari hariya atakagombye kuba ari hariya, impamvu yashimuswe. Icyo rwose umucamanza wabonaga ko yabaga yiteguye kudashaka kumva iryo jambo, bakongera bagaca hirya nk'abantu babimenyereye cyangwa bazi ikibuga bakiniramo, bakongera bakagaruka hino bati nyamara urebye uko urubanza ruri hano ntabwo rwakagombye kuba ruri hano, kubera ko umuntu yari ashimutswe. Ati iki kintu sinshaka kucyumva, ni ukuvuga ngo uriya mucamanza ari hariya kuri misiyo yahawe, ntabwo ari hariya kubw'amategeko. Ngo twarabibonye kugeza nubwo ababwira ati ndashaka ko nzabaha igihe uru rubanza ruzarangirira, arabizi. Bamuhaye amabwiriza y'uko azaruca, ibyo kumujyana hirya, ibyo kumubwira ngo amategeko agenda gutya, icyo azakora nicyo Kagame yamutamitse, ntashobora kujya hirya y'ibyo bintu. Ruriya rubanza narubonye, hari igitekerezo rwampaye, uko rugereranya, narugereranyije nk'umu nk'umu nk'arushimusi
aramusagiye nko mwishyamba asize umugore rashonje asize abana barimo bararira akirukankira mwishyamba akaba yafata nk'agakwavu akagatahana agashimusa akageza mu rugo ngo agakwavuwe ngo noneho ngo mbere yo kugira ngo mudamu ngo bakubage ngo reka ngo banze ngo uje imbere ngo mudamu wanjye ngo araba ari umucamanza abana banjye ari abashinjacyaha eske urwo rukwavu rushobora kugira ukuri imbere ya wa mugore wa mushimusi n'imbere y'abana ba wa mushimusi icyaba icyakizwa urwo rukwavu nuko habaho kuba haba kuvuza induru kuburiyo abarinzi ba parike cyangwa se abarinzi bizo nyamanswa bashobora kuba bakurikirana wa mushimusi bakamwambura rwa rukwavu n'ukuba ngo ba barinzi ba parike batahageze batahagaragaye n'ukuba ngo narwa rukiko urana rukwavu ntabwo rushobora kurokoka kuko umushimusi ni warushimuse umubura umucamanza n'umugore ugomba kuruteka umushinjacyaha n'umwana w'ugomba kururya urumva ko rwaba ruri hagati y'ururimi rushobora kurokoka akazi kacu rero ni akahe akazi kacu nako gukomeza kuvuza induru cyane cyane abarinzi ba parike tuza aho bari bamwe bari bahicaye aho hafi ambasaderi wa Amerika arahari n'abandi ambasaderi benshi n'abandi bantu bahagarariye ibihugu byabo kuko bazi ukuri nibo baduteje Kagame nibo bashebuja nibo bamugenga tugomba gukomeza kuvuza induru kugeza ubwo abo barinzi ba parike bavuga bati nyabuneka uramenye utabangura urukwavu hatabaye icyo nta butabera nta tegeko ribayo ngira ngo wabonye ko no mu rukiko abashinjacyaha hari ibyo bakoze mbere bavuga bati se kuki mwakoze ibintu mukemera ku Rwanda rudafite ububasha bwo kuba bwaburanisha Rusesa bagira mukabyegura ububirigi mwamara kumushimuta noneho uyu munsi mukaba mugaragaza amategeko icyo nacyo ni ikindi mbere bemeraga ko batashobora kuba bamuburanisha akiri hanze mu mahanga buhereza ibyangombwa byose ngo buri gihe bumuburanisha noneho bamaze kumushimuta barimo barerekana ngo ingingo bashingiraho bamuburanisha iyo ni contradiction yonyine ishobora kuba yakwereka yuko yakagombye kuba afunguwe iyo aza kuba aburana n'ahantu hari amategeko ndumva rero naba ndacyakurikije kuko urubanza n'urucabana ibizabamo turabizi nukomeza kuvuza induru gusa mpaka igihe abarinzi ba parike bazagenda bakambure iriya nyamaswa rushimusa murakoze ndumva ntangarukiyeho murakoze bwana Kabuto tugiye kuri Strato warabonye rero rubanza ukuntu rwatangiye wabonaga ko umucamanza afite rwose briefing afite ibyo yabwiwe wabonaga ko hari uburyo ashaka kukorienta urubanza none ubwo uriya mwunganizi wa process abagena ariwe Maitre Gatera Gashabana ubwo yaramaze kubabwira ati njyewe inzitizi ndazigabanya mu matsinda abiri yahisemo ati nayahe undamubwira ati itsinda rya mbere ni mu buryo bwo kwerekana ko urukiko rw'u Rwanda rudafite uburenganzira cyangwa ububasha bwo kuburanisha process abagena n'ibyo gusa yashakaga ariko agashaka kwa avoidinga ko cyangwa kwanga ko icya kabiri cyangwa inzitizi ya kabiri ariyo y'ukuntu process abagena yagejejwe i Kigali itaza kuvugirwa hariya ubona ko nibyo yashakaga ngo tuvuge imwe gusa uretse ko wenda tubona ko Gatera Gashabana azi ikibuga kiniramo yakomeje kugenda sa n'uzamukira ku iyo ya mbere yeme ariko indi bonaga ko umucamanza ashaka kuyihunga ariko baza kwisanga binjiye no mu iri nzitizi ya kabiri y'ukuntu yuko uburyo yabaragejejwe hariya nacyo ari ikindi kibazo abantu bagomba kuzaburana turabizi twese ko Kagame na FPR barinze ku mategeko mpuzamahanga tutatinya no kuvuga ko bakozemo agite terroriste kubera yuko buriya buryo batwayemo umuntu ejo bundi twarimo tureba mu gihe aho uriya bivugwa ko ariwe bakoresheje ariwe DMA yakoresheje uriya mupasiteri nawe yemeje ko baba baramuhaye ibyo kurya ngo bisinziriza ntibavuze ibyo ari byo ese bamuteruye muri hoteli ari muzima cyangwa bamujyanye kuri Brancari ntabwo tuzi ku bintu byagenze akigaragara cyo nuko yabaye droge ubundi bakamujyana atazi iyo yerekeza bwana Strato urebye rubanza kuntu rwarimo amanyanga umucamanza ashaka guhunga kuri wabonye yuko Maitre Gatera Gashabana yarahanganye n'abashinjacyaha bagera kuri batanu
bose bonye ko no haraho bageze ziriya ngingo zikabagonga zikabagonga kuburyo uriya metre bibarwa niba bibarwa niba nibuka neza yataza kubatabara bari bavuze bari bariye indimi urubanzu urabona ko rwose ari uruca abana ariko bafite andi mategeko bahawe briefing bafite kandi ziva mu kwezi kwa cyenda ubwo Kagame yavuga ati murabibona uko bizagenda kose bizabimeze yatanze inzira urubanza ruzabamo no kuvuga ngo uko Kagame bishaka na uriya mucamanza we no kuza hariya biteye niso ni wa mugani ntabwo police toye nakagombye kuba ari hariya biramutse ari abantu bakurikiza amategeko none nkaba naguha ijambo ngo natwe udusesengurire usesengurire abanyarwanda uko wabonye uriya rubanza ukuntu rwatangiye n'ukuntu baje gusa n'abasozamo dore ko rutarangiye bizazakomezamo bwana Strato ijambo ni ryawe. Murakoze kuba mumpaye ijambo kugira ngo nanjye ngire icyo navuga kuri bijyanye na ya rubanza ariko munyemerere nsubira inyuma gatoya kuko ntabwo ari ubwa mbere Paul Rusesabagina atwawe mu rukiko yatwawe mu rukiko amaze gutwarwa mu rukiko bwa mbere ndibuka yuko n'umuryango we wakoze uko ushoboye ushaka bagombaga kumwunganira mu by'amategeko dore ko Paul Rusesabagina atari n'umunyamategeko n'amategeko amwe namwe ntabwo abayazi umuryango waramushakiye abavoka abantu bagombaga kujya kumufasha bageraga hari kuri batanu bava mu bihugu bitandukanye u Rwanda rwanze yuko hagira umuburanira u Rwanda ravuga titino twebwe dufite uwo tuzaguha akuburanira ibyo bya mbere bikaba bitumvikana ukuntu wakwanga abantu umuntu yihitiyemo yahitiyemo n'umuryango nawe banavuganye ukanga ngo ntibamuburanire wewe ugatanga bawe u Rwanda rwatanze abagombaga kumuburanira muribuka imikino yaje kubamo abagombaga gukomeza kumwunganira bamwunganiye bwa mbere bo mu babanyamakuru bari batanzwe na leta y'u Rwanda kugeza igihe bavuze ngo no ngo bongo babivuyemo ngo ntibazakomeza ngo kumwunganira icyo cyambere kikaba kirimo ahantu umuntu yakwibaza cyane ni kubera iki wanze ko umuntu yizanira abamuburanira biwe kandi bemeye uko baza kumuhagararira hanyuma mu nyuma nabo wamuhaye bagafifika barangiza ngo baragiye icyo cyambere kikaba ikibazo ubu rero ubwa kabiri bamuzanye mu rubanza bamuzanye mu rubanza rero wabonaga yuko u Rwanda rufite abantu biza amategeko bahagaze hariya barimo baraburana bahagaze ku ruhande rwa leta ariko ababurana harimo Paul Rusesabagina arimo arivugira nta muri umunyamategeko urimo uramuvugira bigaragara ko hariya ubwa mbere bififitse dusubiye inyuma gato hari hashize iminsi itari myinshi communauté européenne isohoye inyandiko ivuga ko yamagana uburyo Paul Rusesabagina yafashwemo ko kwabaye kumushimuta kandi gushimuta umuntu mu rwego mpuzamahanga iyo nayo ni crime ntabwo bavuga ngo wewe ngo ujyanye umuntu mu mategeko wewe wamaze kuyica ubwawe bigaragara yuko ibi byose ari amafuti iyo communauté européenne ikaba yaravuze yuko nibizava muri ziriya muri ya kangaroo court batazigira babyemera bakaba barasabaga yuko yahita arekurwa ko babona yuko ibyo bamushinje hariya byose ari ukumubeshyera kuko iyo baba batamubeshyera bari gufata iyo kese bakayitwara tuzi ukuntu iyo umuntu ari mu kindi gihugu aregwa nk'ibintu bya teroriste nka bariya barega Paul Rusesabagina ukuntu bigenda umuntu atanga ikirego mu gihugu arimo bakavuga bati dushyizeho mandat d'arrêt international igihugu arimo kikamagara mu rukiko leta y'u Rwanda ikohereza abantu bakajya kwiga urwo rukiko kugira ngo barebe nimba bamutanga nka kuri abirwa batanga abantu bakoze genocide ntabwo bagenda ngo barabashimuse ngo barabatwaye iyo bafite ikirego gifatika baragenda bikajya mu nkiko z'igihugu uwo muntu abarimo bamara kubona yuko koko n'icyo gihugu kikamuhamagara byaboneka koko uwo muntu hari urubanza rumufata bakamwohereza muri icyo gihugu kuri Paul Rusesabagina ntabwo ariko byagenze baramushimuse ikindi kandi ugiye kureba ukareba ibintu nakomeje nkurikirana ku mbuga nkoranyambaga abantu bavugaga ngo no ngo Paul Rusesabagina ngo yihakanye ngo u Rwanda ngo yavuze ngo ntabwo ari umunyarwanda ariko
ugiye kureba karaka video nakantu mu rukiko rw'u Rwanda baciye bakataho ku ruhanda ntabwo bafashe ngo barebe uko yakomeje abisobanura ngo arebe uburyo yabisobanuye bafashe akantu gatoya abariko bahera ibi byose rero ni propaganda ya leta ikindi kandi mwabonye ko Paul president wa Republika Paul Kagame yahise atanga ikiganiro yaramaze imisa atanze ikiganiro ko bagisoye uyu munsi bigaragara ko ari ibintu byari byarateguwe icyo yagiranye na CNN n'uwo bita n'umunyamakuru bita Richard Quest uwo munyamakuru yabaje Paul Kagame ibibazo byinshi aramubwira ati Paul Kagame aramubwira ati uremera yuko rusesa bagene mwamushimuse Kagame arabyemera aravuga ati iki ntabwo twamushimuse titwaramushutse tinimba umuntu yarari mu bintu arimo arategura Paul aranavuga ati yaragiye mu Burundi nimba aragiye mu Burundi ibyo Kagame yabimenye gute nimba taramushimuse aravuga ati yakoranaga nuwo ngo bari bagiye kuzahura ngo nimba ngo umuntu yaragiye kureba umuntu ngo agiye ngo ari mu bintu byo gushaka guteza umutekano muke w'u Rwanda ngo bari bagiye kureba ngo yaragiye kureba ngo akaba yarasanzwe ari gukorana n'u Rwanda nuko no gushimuta arabihakana ariko akongera akabyemera Kagame barahungira ramaze ati se urabona yuko police sabagenda ashaka kuzagira icyo bita fair trial no kuvuga ati yazabagira murashaka kuzamukira urubanza rudafifitse Kagame arongera avuga ati ngo abantu bari hariya ngo siwe wenyine nguri hariya kubera yuko barabipanze ukuntu abantu bazagenda bashijanya bitewe n'iyica ruhoso mwabonye ukuntu hari video ya sote igenda ivuga ati Sankara ngo yamushinje baramushinja ariko ugiye kureba ibyo ngibyo hari twaza no kongera tukabiganiraho ubwabyo cyaba n'ikiri kiganiro kirekire ntabwo nemera ko Sankara yagiye gushinja Paul Rusesabagina bimuvuye mu mutwe avuga ati ndaza kumushinja ni yica rubozo yakorewe ni ibintu byapanzwe hariya ko bazakora uko bashobora bakagenda bashinjanya nawe waranabivuze umunyamakuru yuko Kagame yavuze ati barabazagenda babyivugira hagati ubwo bazagenda bashinjanya ni ibintu byapanzwe iriya ni kangaroo court ikindi navuga namye mbwira n'abantu kuva kare nta muntu numwe nzi wigeze ajya mu rukiko ngo atsinde mu rukiko ngo atsinde u Rwanda rwamufashe rukamujyana mu rukiko turabafite benshi bato mu byabagamba n'abandi byose bose nta muntu numwe wigeze utsinda hariya n'abariya bari hariya nibyo bita enfe deja compris bagiye kubatrikari ariko byararangiye kuvuga ngo batsinda wapi bizarangira bavuga ko bose batsinzwe ko nta muntu numujya mu maboko ya leta ngo agiye ngo yafashwe ngo na Kigali ngo agiye mu rubanza ngo aratsinze nibibaho kubera yuko byose nari kongera kwibaza leta y'u Rwanda ni yitsinda gusa abandi bose abari abanyamafuti niho riri mukuri aho nahantu yakwibaza cyane nta kindi gihugu kwisi leta ariyo ihora itsinda gusa abandi barezwe bose bagahora batsinda ibi ni bigaragara yuko nta butabera wa mu Rwanda nakarengane gusa ubwo nabandekeye ngo murakoze ya nagira icyo mwunganira gatoya nta kibazo mwamuganira murakoze cyane rekana namushimira rwose abisobanuye neza ngarukire nkomereje aho yaragereje ntago leta y'u Rwanda yaba yizeye mbivuge ku mugaragaro ntabwo yaba yizeye ngo itangire ishake kugura abantu hari amatelefoni acicikana ngo nyaboneka ngo mureke ngo mubwire umuryango we ngo tumucikishe abandi ngo mureke ngo tuhure ana tuganire ngo dukore ibiganiro ku kibazo cya Rusesabagina abandi batewe ubwoba ibi byose ibinyetso byose aba kuganira Rusesabagina barabifite ari nayo mpamvu banga ko bava hanze ngo bajye mu Rwanda ntago rero leta y'u Rwanda yaba yizeye ngo nirangize ishake kugura abantu bajya gushinja Rusesabagina bavuye hanze cyangwa ishaka gukopera n'abantu bari kumwe nawe bari hafi ye buzima busanzwe ngo ibagure noneho bajye kwitarana nabo bagire ibyo baganira amahirwe make bagize ibyo byose n'ibinyetso bimeze neza biri ahantu bizerekanwa igihe n'ikiba ngombwa amahirwe make bagize rero ntabwo ibyo bapanze babigezeho ndakeka nabwo ari ubundi bwo bwuko nta bimenyetso bafite bimushinja kuko iyo babigira ntibajya gupapira muri utwo tuntu nk'utwo ngutwo nicyo nashaka kumwongeraho murakoze murakoze bwana Kabuto
tukira aho ngaho byongeye kumusubiza inyuma ubwo twakurikiranaga ijambo rya Perezida Kagame ubwo yavugaga kuri Rusesabagina wumvaga ko we afite muri ya manyanga cyangwa muri bwa bubeshyi yari afite uko azabikora ari ugushaka abamushinja ari ukugira gute noneho tukibaza tuti hamwe yavugaga ngo ntibizabatangaze ko muzabona bamwe muri bariya bashinjanya noneho tukagaruka tukavuga tuti Banyarwanda imfungwa yajya gushinja mugenzi wayo ese uramuturi mu maboko y'abariya abantu bo muri DMI twese turabazi bariya ba Egide ni abantu babicanye kabuhariwe mu gukora iyicarubozo cyane cyane ku bamwe na bamwe bageze uko hari abagafungwa aho batabonana n'abandi none ukavuga uti ibi bintu byagira credibility gute baramutse bakoresheje bamwe mu mfungwa tuzi ko ubu ba Egide bakubwiye bati excellence byo twe kubica ku ruhande Kagame niwe ubisaba ati mugomba kumfasha wenda kongera kuri ibi byo birazwi utabikoze byo turabizi ibi ni ibintu twabonye memo naho nko mu rubanza rwa Rusagara twarabibonyeho mwabonaga nka generali Lieutenant generali Dutatin ashinja muramuwe Rusagara hamwe uba nta guhungira ufite kubera ko ibyo bagusabye gukora udasubiyeyo turabizi yicarubozo rya bariya abantu hahita hazamo kwicisha inzara kugukorera irindi yicarubozo ritandukanye none tukibaza tuti uru rubanza ruzagira credibility cyangwa ruzagira ireme rihe mu gihe Kagame yabyinnye insinzi n'umuziki n'urubanza rutaratangira we uko abishaka n'uko abyiyumvamo yarangije kubitubwira amezi angahe arashize turabizi kandi nka perezida uwo ari wese yasaba muri kiriya gihugu agiye numvugira ibi yagenda akabivuga kubera ko yisubiye inyuma muri sere yawe baragukanda bagukorera ibibi bibaho bishoboka turabizi kuko twarabonye nka Sankara ubwo bamwerekanaga bwa mbere ntiyashoboraga kuvuga mwabibona ko bari bamurandasa bamufashe kubera icyo bibazo bamukoreye noneho tukibaza tuti ibi bintu no kwishongora kwa Perezida Kagame mu rubanza rwa Paul Rusesabagina tubona ko ari sho tubona ko ari we ururimo kandi nka perezida ufite icyuma ufite inkota kuri wowe ntacyo atagusaba ngo ube wakora tukibaza tuti ibi byose barimo gukina cyangwa iriya sho barimo gukora cyane cyane ko mwabibonye ko abanyamakuru bari barimo rwose bari benshi kurusha n'abaje kuburana no kubunganira babashyize imbere rwose bigaragara ko ni sho barimo naho ibindi byo Kagame uko bishaka niko bizakorwa kandi turabizi usanzwe tubibona rwose tukaba twavuga tuti bwana muyobozi wa Mercedes credibility yari uriya rubanza n'abarurimo n'abo Kagame yavuze ngo azakoresha we yanabivuze mbere y'igihe ari nayo mpamvu uvuga inti ubundi iyo haza kuba hari ubucamanza bwigenga na ririya jambo cyangwa ubwishongozi bwa Kagame byakagombye kuba ari inzitizi mu rubanza ubundi bakagombye no kuruhagarika kubera ko habonetsemo ibyo twakwita kwitwaza abidi pouvoir ubundi Kagame yakagombye kuba aregwa gukoresha imbaraga gukoresha icyari cyo kugira ngo yemfluence ubucamanza bya niko babyita ahandi haba amategeko haba ubutabera bwigenga kiriya kintu buri ya Kagame yakoze ubundi kihanirwa n'amategeko hariya ni ukuhereza umucamanza umurongo azagenderaho ariko nkuko dusanzwe tubizi muri kanguru kote Kagame rwose we yaritakuma ati ngiye rwose nuko mbishaka nkuko asanzwe abikora kandi murabizi none buriya mwebwe nk'abayobozi ba MRCD murabirebera mu yihe nguni cyane cyane ko tuzi ko ari n'urubanza rwa politike kuko baruvuga nkaho ari urubanza genza byaha ubona ko ni urubanza ruri political motivated kurusha ibindi bamurega bigaragaza cyane none tukibaza tuti se namwe nk'abayobozi ba MRCD mubibona gute uru rubanza murarubona gute cyane cyane ko umukuru w'igihugu ubona ko yabyinnye insinzi n'urubanza rutaraba
urakoze cyane mu nyamakuru François. Ubundi hari igihe tuvuga ibintu tukabivuga mu buryo buri bwo, ubundi mu Rwanda n'ujya kureba ujye urebera mu nguni ebyiri, kuko u Rwanda ni nk'ikampani y'umuntu. Iyo ufite ikampani yawe ushobora kubyuka mu gitondo ukavuga utariko noneho abakozi mujye muca inyuma, ntimukajye mujye muca inyuma mutaha, noneho mu gitondo mujye mwinjira imbere. Nuko bimeze kwiri kuvuga ngo mu Rwanda hari ubutabera buhari, ndumva umuvandimwe abisobanuye neza. Nta gihugu imanza zose zabayeho ziregwamo leta ntushobora kuyitsinda, ibimenyetso byose waba ufite. Ndabyibuka ubwo bafungaga uriya koloneli Mudenge muramu wa Kabarebe, bamaze kumufunga umucamanza aramufungura, amaze kumufungura bageze ku muryango burungira bahita bongera bamufunga. Noneho babaza Rutaremara wari umuvugizi w'ingabo ati se ko umucamanza ategetse ko afungurwa ko hanaguyeho ibyaha byose mwamuregaga, mumufasha hakurikije irihe tegeko? Ndabyuka Rutaremara yaramubwiye ngo dukoresheje ubushishozi, ni ukuvuga ngo nta tegeko rihari mu Rwanda. Haba ibindi bintu, haba uko umuntu atekereza, uko Kagame aramutse ubwo ni ibyo, nuko igihugu kiri bwirirwe. Niba Kagame avuze ati ndamutse bari burandura imyaka, ubwo imyaka iragenda ntabyo kuvuga ngo yari yeze, ntabyo kuvuga ngo izera igihe iki n'iki, ntabyo kuvuga ngo abantu barashonje, ubwo ni ibyo, nuko Kagame yaramutse, ubwo nibwo butabera. Niba Kagame avuze ati Rusesabagina kubera ko mbona pushimere nabi yo mu bihugu by'Uburayi na Amerika, ikaba yari wabonye abasenateri bo muri Amerika impapuro ahetse kohereza, ndumva senatori yabisobanuye neza, pushika mu bana nyinshi amata amafaranga bayahagarika akabona serumu bagiye kuyifunga, ushobora kuzatungurwa ejo bundi ugiye kubona ukabona abwiye abacabona ati ariko nimuvuge ko ntatsinzwe, kugira ngo ntatsindwa muri uru rubanza nimuvuge ko urukiko rw'u Rwanda rudafite ububasha bwo kumuburanisha, aho yaba yikwiye isoni kandi yayikuramo neza. Uriyo kugira ngo akomeze yambara ubusa ku gasozi, uko umunsi bije yambara ubusa, uko urubanza rugarutse yambara ubusa, kuko nta ngingo nimwe afite aheraho, na cyane cyane ko igihe cyose nta n'igihe byarangiye no kugaragara deja, kuko amahanga yose amaze kwemeza ko Rusesabagina yashimuswe, ko Kagame ari ishimusi. Yabimenyereye kuri ba Sankara, bikora kuri ba Mutabazi, yabikora kuri ba Kalisa, ariko Rusesabagina we nindika yararyohewe. Rero noneho azamira nka wa mugabo wagiye guhiga agasamuzuri, yakagira mu rugo ntikaribwe, yakariyo ntikahakabasha gukamira, kuko nicyo kintu gisigaye. Nkuko nabivuze, Rushimusi igihe cyose ahuye n'abarinzi ba parike ibyo yibye byose abishyira hasi. Nta kuri rero, nta gutegereza amategeko, ntidutegereze ngo ingingo yiniye igitegerejwe, nuko Kagame azabyuka akavuga ati nimumurekure. Nta byo kuba ngo hari abandi bafatanye mu rukiko, ngo waburana mu rukiko rumwe, ngo mu rubanza rumwe, ibyo ntibikora. Navuga ati nimumufunge Kamambayambaya, wenda bazafunge serumu hafi y'igihugu cyose kizicwe n'inzara, nkuko bari kugwa ku nzira, ngira ngo mwabonye ejo bundi ko abaturage bari kubatoragura ku nzira, batoragura ku nzira kubera inzara, bakaramirwa n'abandi baturanyi babo, ukabura umuntu arongeye agari ubuzima. Nashaka rero azavuga ati nimushaka mufunga izo mfashanyo, ariko yewe na bwa bwiyemezi bwe avuga ati mugumane. Ingaruka zizaba ku baturage bafite amazu ye, afite amadege ye, ibifaranga yararunze, cyane cyane ko na Banke Nasiyonali ibikiwe mu rugo, Banke Nasiyonali ibikiwe mu rugo, ntabwo umwana wazaburara. Ibyo byo kuvuga ngo bangofero hejuru ya Rusesabagina, ntago ibyo Kagame azabiha agaciro. Reka dutegereze rero uko azaramuka, cyangwa uko pressure izaba imugeze, niwe azabalansinga akavuga ati se iyi nyamaswa ko itaribwa nyicire, ashobora kuzayicira cyangwa akayimira ikamuhagama. Dutegereze mbese uko azabyuka kuri uwo munsi, nibyo tuzabona. Naho uko wavuga ngo bizagenda gutya, waba wihuse, twaba twihuse nkawe, wihuse imbere y'uko abacamanza bavuga wakajya mu itangazamakuru akajya gusobanura neza uko bizagenda. Natwe rero kuri uyu munsi tuvuze ngo bizagenda gutya, twaba twihuse, icyo tuzi ni uko bizakirwa uko Kagame azaba yaramutse. Murakoze. Murakoze Bwana Kabuto. Bwana Strato, kiriya kibazo uko twakibonye, njyewe niho nirwa ndakomeza kwirefera kwa hariya magambo ya Kagame
yavuze mu bwishongozi ati ntibizabatangaze kubona mu rubanza rwa Rusesabagina azabashinjwa wenda na bamwe mu wenda bahoranye bagize gutuno tukavuga tuti umuntu uriho inkota bashyizeho inkota harya ibyo yakoreshwa byose mu maso ya rubanda mu maso y'abanyarwanda twabiha agaciro kahe kuko turabizi ko bari bose abo ba Egide uriya mudema Egide niwe ushinzwe kubyaza gukoresha abantu bakoresha muri ziriya manza zose baba babeshyiramo abantu nibo babashinzwe cyane cyane ko bamwe muri ziriya mfungwa baba batemerewe no kugira n'uwo babonana wicira hari bakakubwira bati nudakorera ibi ngibi bakwicisha inzara baguhondagura bakujonga izo nsinge bagira bitari ibyo bwinshi cyane bicamo urubozo abantu kandi mubizi ubitegereje twarabibonye mu macyeses menshi cyane aho mu by'ukuri ubona ko nta mahitamo ufite none bwana Strato buriya ireme ryabo bakoresha wenda mu kuba bashinja bagenzi babo twari irihe cyane cyane kubundi ko tubizi ko imfungwa ku mfungwa mu by'ukuri ubundi iriho inkota bafatiyeho inkota hejuru mu by'ukuri ntabwo twavuga ngo ibyivuze biba bifite ireme mubibona muyihe nguni cyangwa muhe mfuruka biriya bintu cyangwa iriya show ya Kanguru Kote hari i Kigali ubundi ugiye kureba mu Rwanda nta butabera buhari ndakomeza nsubire ku byo Kagame yivugiye ubwe kare igihe nakurikiranye iriya video ubwo umunyamakuru wa CNN yamubazaga ibintu byinshi yamubajije amubaza nimba Kagame yemera ubutabera akaba yemera na demokarasi yamubajije ati Kagame umaze imyaka myinshi ku butegetsi nta mu president yabo wa America yabo iburayi amaze ku butegetsi imyaka nk'iyawe ibyo byita ubutabera ubyita demokarasi ubyita kuyoborana mu mahoro ubyita igitugu yamusubije ati ngewe ntumbwire ibyo by'iburayi na za America ati ibikorerwa hano mu Rwanda nibyo ndeba ibyo byiwanyu n'uzanabimbwira ariko akamubwira uko yibagiye yuko nibyo ngibyo bavuga yuko ibyo bihugu by'iburayi byirwa bimvuga ngo Kagame ngo niwe wahagaritse ngo genocide akibagizwa yuko niyo genocide abavuga ngo ibyo byiwanyu nibo yagiye gutabaza avuga ati mumfashe muyemeze ijye mu mategeko yawe ubwo rero biboneka ko Kagame ni indyarya ni numubeshyi ni numucabiranya we aragenda akareba ibyamufasha muri aya mategeko yamara kubibona yaba ari mpuzamahanga yarangiza akabitera iyo ngiyo ngibyo ngo ngire ntimuzabimbwire demokarasi avuga ko ariyo yaje kwimakaza ntabwo ayigenderaho okay icyo kikaba ari icya mbere cyerekana yuko amategeko mpuzamahanga atemewe atanayubahiriza amategeko yo mu Rwanda nayo ugiye kureba amategeko yo mu Rwanda ni Kagame kuko bamubaje bati mbese kuki Paul Rusesabagina yafashwe bidakurikije amategeko kuki utamurekura cyangwa ukemera yuko wamushimuse Kagame yasubije aravuga ati kuki muvuga Paul Rusesabagina gusa ti hariya hari nabandi bafunganywe tini mukomeza kuvuga Paul Rusesabagina gusa tibyo ntibizashoboka ibaze president avuze tibyo ntibizashoboka hari umucamanza wagenda akarenga kubyo president avuze ngo ntibizashoboka kiretse nimba azashaka guhita yibona muri uwo mwanya Paul Rusesabagina yararimo ibyo bigaragaza yuko Kagame ni wuca urubanza kandi niwe wongera akaba yababarira cyangwa akarekura washatse ndibuka igihe yarekuraga Victoire Ingabire yamaze gusohoka atangira kuvuga avuga ati ngewe narekuwe ariko nubundi ntacyo naziraga Kagame navuze ati ukongera kuvuga ko ntacyo waziraga tibura cyangwa usubizemo ibyo byose byerekana yuko nta butabera buri mu Rwanda umuntu wica agakiza ni Kagame ngarutse ku kibazo rwambazaga barabirwa bashinjanya ibyo byose nkuko nawe warabivuze yuko Kagame yarutse kuvuga yuko ti nabari amuboneje ubundi uzasanga bagenda bashinjanya niwuba wabipanze niwubi briefinga akagenda avuga ati mu bikora uku nguku ikizaba nzamuguti bira byose ni gahunda za Kagame nubipanga niwe wica niwe ukiza mujya mubona n'imbere y'inteko nshinga mategeko
muri parlema ahamagara ministre akamutuka imbere y'abantu agahamagara uhagarariye ubucamanza akamutuka akamugira nk'umwana ubwo bigaragaza yuko niwe wica agakiza na ruri urukiko ruri hariya ni gahunda ze kuvuga ngo arumuntu uzatsinda hariya ibyo byo ntibishoboka ibyo gushinjanya niwe uba wabipanze amategeko ari hariya nayafifitse nimba bemera amategeko bakagombye kwemera nabunganizi bakaza babavuye mu mahanga bakaza bakunganira police sabagina kuba barabyanze ibigaragara yuko bazi ko nta butabera buri hariya batinya yuko abaza amategeko baza bakerekana yuko ari amategeko mu Rwanda fifitse bigaragara yuko nakarengane gusa kibere hariya murakoze murakoze bwana Strato banyarwanda abanyarwandakazi iyi ni radio y'ubumwe igomeje kubagezaho isesengura ku rubanza rwa Rusesabagina ubu twa tugiye kujya ku ngingo ya kabiri ariko mbere ko tujya ku ngingo ya kabiri twongere twibutse abanyarwanda ko umunsi w'ejo hashize wari umunsi udasanzwe navuga ku banyarwanda kubera ko ni umunsi wabereyeho urubanza rwari rutegerejwe rwa Paul Rusesabagina ariko the same time akaba hariho no kwibuka umuhanzi intumwe y'amahoro Kizito Mihigo na we twibutse ejo hashize tariki ya 17 abanyarwanda buri kwako Kizito badutangarije ko yapfuye ku itariki ya 17 z'ukwa kabiri 2019 ejo hashize rero akaba aribwo wari umunsi wo kumwibuka amaze umwaka atuvuyemo yishwe n'iriya leta ya Kigali nubwo babeshye abanyarwanda ngo yahurishuka ariko mu by'ukuri turabizi kwa Kagame iriya leta ya Kagame niyo yamwishe turabizi babizi cyane abanyarwanda bose barabizi nkaba nasaba bagenzi banjye turi kumwe mu iki kiganiro ko kwafata umuntu umwe tukibuka Kizito Mihigo wacu batuvuyemo Murakoze gufata uyu muntu twibuka intwari yacu Kizito Mihigo watuvuyemo ni umuntu tuzagumya kujya twibuka tugarukaho buri munsi kubera ko ibigwi bye turabizi inzira y'umusaraba banyuzemo turayizi akaba nayo mpamvu ubona ko yabibye imbuto zitazigera zizimangana cyangwa zisibangana mu mitima ya rubanda kubera ko yasize inyigisho zinjiye mu mitima ya rubanda tuvuga ko iyo iriya leta ya Kigali iza kumufata cyangwa kumva iyi mpanuro yabahaga byari kubafasha kandi twabibonaga ko mu bintu bijyanye n'umwe n'ubwiyunge uyu muhanzi Kizito Mihigo yarabigejeje kure byari byarafashije benshi ariko yavugisha ukuri gatoya bagahita Kagame agahita avuga ati ushinzwe kumfasha kukinagaza cyangwa kunshyigikira mu byanjye gusa amakosa yanjye ntugomba kuyavugaho bikaba ari cyo kintu ubona ko abanyarwanda bazamwibukiraho ko yari intumwa y'amahoro itavangura itareba ku mpande izo arizo zose ubonaga ko ubutumwa bwiwe rwose bwari bufite icyerekezo cyo kuzongera kunga umuryango nyarwanda none bwana muyobozi wa Mercedes Kabuto uyu Kizito twibuka wamubwiraho iki abanyarwanda cyane cyane ko yabasigiye irage ryiza kandi nkeka ko rizafasha umuryango nyarwanda mu bihe bizaza ijambo ni ryanyu bwana Kabuto ya urakoze cyane kandi nongere ngushime Kizito ubundi ntago yarari ku rwego rw'ubunyarwanda Kizito ni umuntu mpuzamahanga kuko ntago ari abanyarwanda gusa twamwibonagamo amoko yose tuyatugira ibintu bidutandukanya abanyarwanda ugasanga tugiye gutandukana kubera ngo umwe ari umuhutu undi ari umututsi cyangwa se undi ari imvange
tukagira ibidutandukanya ngo uyu umwe n'umwe mu majyepfo undi ni wa majyaruguru undi ngo ni waturutse hanze tugira uturu twinshi dutandukanya tugatandukanywa ndetse n'amateka ariko iyo havugwa izina Kizito Mihigo twese twisangaga muri we ku buryo imbuto ye y'amahoro yayibibije mu bantu bose ku buryo usanga amashami yaranarenze ugasanga abarundi bariyumvamo Kizito abatanzania bariyumvamo Kizito kugenda no ku mugabane w'Uburayi aho yizaho yabaye ndetse n'abamukunze batamuzi bamwumva gusa ni umuntu we wari utangaje cyane ku buryo umutima we yari afite cyangwa se urumuri yari afite muri we rwaragurumanye ruwarenga rugira ahantu kure cyane ku buryo ubundi mu kisilamu tugatuba ngo umucyo ntabwo ujyubana n'umwijima byagombaga kugorana rero kugira ngo uriya mucyo wa Kizito umurikire uriya mwijima wagombaga guhunga ndashaka kuvuga ibikorwa bibi bya FPR kandi FPR ahantu hatari ubugizi bwa nabi ntishobora kuhatura ahantu hari amahoro ahantu hari ubumwe ahantu hari ubwisanzure FPR ntihatura ugasanga rero iryo tara rya Kizito ryagomba kwirukana uwo mwijima byabaye ngombwa ko umwijima ukoresha imbaraga nyinshi n'ubugome uzimya rwa rumuri gusa urumuri ntabwo rwazimye burundu kuko ibishashi byaratarutse byagiye hirya no hino kugeza n'uyu munsi wa none izina Kizito yaba Kizito yaba indirimbo ze zabaye nk'indirimbo yahize igihugu iyi ndirimbo ya Kizito ivuzwe uri umunyarwanda waba uri mu mahanga waba uri mu Burayi waba uri muri Amerika waba uri muri Afurika mu bindi bihugu bidukikije ukumva indirimbo za Kizito nizo zatubereye nk'indirimbo yubahize igihugu ubundi iyo umunyagihugu yumvise indirimbo yubahize igihugu cye arahagarara akajya agaciro kayo ni ukuba rero ngo abanyarwanda iyo bumvise nk'indirimbo za Kizito aho zazivugiye zose aho zazicuranzwe muri zazicurangamo hose urahagarara ukaziha agaciro bishaka kuvuga ko rero ntabwo urumuri rwe ruzazima uko byagenda kose ibihangano bye biracyariho haracyariho abamwibuka haracyariho fondasiyo ye igikomeza gucana rwa rumuri kugeza igihe cyose umwijima uzagendera abanyarwanda rero natwe dukwiye kumwibonamo uko tumwibonamo twagiye kumwibuka uko tumwibonamo tumva indirimbo ze iki kintu kigomba kuzaba isoko tuzavomamo twese kugira ngo tube twakwikura muri ibibazo mu by'ukuri wavuga Kizito ntabwo yamurangiza kuko byafata ibitabo byinshi cyane na cyane cyane ko kugeza n'uyu munsi wa none abantu baracyavirirana uhereye ku mubyeyi we uhereye ku nshuti ze kuba babiganye ko basenganaga kuba kugenda kugera ku bamuzi no kugera ku bamwumvaga abantu baracyavirana ntago kugeza n'uyu munsi wa none mpamya ko FPR yabyungukiyemo mu kumwica ni bikomere yateye abantu benshi kandi igihe nikigera buriya FPR zayibazwa burya ngo agashyinguye ntago kabura icyo kamara ari ibitabo byarizo ndirimbo ze ari n'ibyo byose bagenda bakora kugira ngo urumuri rwe rutazima ndakeka ko bikorogoshura FPR ahantu yari zikijimije itara ariko n'uyu munsi wa none ntabwo itara ryazimye ni iby'agaciro rero ko dukomeza kumwibuka no kumukundisha abatari bamuzi cyane cyane tugendera ku mico n'imyifatire imigenzereze n'indangagaciro ze zishobora kuzadufasha kuzatera intambwe igana imbere tukava muri bya bintu bya dutanyaga by'amacakubiri FPR iduhozamo kugira ngo bitubate tutazagira ngo twitekerezeho bizadufasha kugira ngo turebe ko twakwigobotora akagahotoro ndumva aribyo navuga ko ntago namuvuga mu gihe cy'umunota umwe cyangwa cy'isaha imwe cyangwa cy'umunsi umwe cyangwa se cy'ukwezi kumwe ngo uzamurangize byasaba ibintu byinshi cyane murakoze murakoze Bwana Kabuto Strato mwebwe iyo tugarutse kuri Kizito mwamuvugaho iki ndabizi ko Kizito ni igitabo Kizito ni biblioteke tuzabwira abanyarwanda kandi barabizi ntabwo aribyo tujya kubigisha Kizito ni biblioteke mwamuvugaho iki mu magambo make Bwana Strato urakoze nyamakuru kuba umpaye ijambo kuri iki kibazo cya Kizito Kizito uko mubona njye simbona ko simvuga ngo yacanye itara ahubwo yacanye umuriro
kandi umuro yacanye n'uburacyaka uracyavurungutana na ugeranya nk'ikirunga ikirunga kijya kuruka kirabanza hasi y'ubutaka mu kuzimu hakaba arimo haraka havurungana ariko utabona ko harimo haraka havurungana harimo ibintu bimeze byo bitalave birimo biravurungana birimo biraka so umuriro hariya mu gihugu urimo uraka ndakava navuga ko nta munyarwanda numwe nubwo ubona hariya bicecekeye bose mu mitima umuriro yacanye urabakamo uratutumba twese uratwakamo kandi sinavuga ko buryo Kizito Mihigo yikoreshaga Kizito Mihigo yari umuntu w'Imana yari umuntu usenga ibyo yakoraga mvuga ko yakoreshwaga na nibyo twita mpemu yera byacaga mu ndirimbo akabishyira mu masengesho byari ibintu yavugaga biciye mu maverse ya Bibiliya akabigeranya n'akarengane kari mu Rwanda yari umuntu ukoreshwa n'Imana kandi yari ufite umutima mwiza ikindi navuga kuri Kizito Mihigo burya haguruka gatangira kuvuga avuganira abanyarwanda avuga akababaro kari mu Rwanda n'akarengane ntacyo yarabuze Kizito Mihigo yari umuntu wakundwaga na famiye ya Paul Kagame cyane cyane Jeannette Kagame yari umuntu wamukundaga cyane yabonaga ibihembo byinshi yaratangiye no kubona za channel yajya aboneramo amafaranga ariko ibyo byose arabireba aravuga ati ntabwo naba mpemuke ngo ndamuke ngiyewe nzakorera abanyarwanda nkorere Imana nkorere ubuzima bw'Israherezo niyo napfa nzapfane ishema gusa kuba Kagame yaramwishe ntawatekerezaga ko Kagame yashoboraga kwica Kizito twatekerezaga ko bashaka kumufunga ariko kugira ngo bamwice nabo ndibaza kamaraso ye nibi byose biri kugenda bibagaruka kandi bizakomeza bibagaruka kuko ntabwo akwica amaraso y'umuntu nkura Kizito ngo ntazakugaruke so Kizito ni umuriro utwakamo kandi byatumye na benshi bafunguka amaso n'abandi bazagenda bafunguka amaso navuga idamanye n'abandi badatinyuka kuvuga bose babifite mu mitima Kizito si mfite icyo namugeranya nacyo gusa nashimira Imana yamuduhaye kandi yamutwaye izi mpamvu nagarukiraho ngaho murakoze murakoze bwana Strato ikiganiro cyacu kijya ku musozo ndagira ngo dufate umwanya minota 33 tugaruke kuri situation cyangwa kwifatwa ry'uyu mudamu nawe w'impirimbanye wagize gutya agahinda yabonaga uburyo abaturage babayeho muri guma mu rugo irimo tutazatinya kuvuga ko harimo ubugome bwinshi cyane kuko ufungiranye abantu mu nzu ntacyo ubahaye cyo kurya ubizi ko 85% by'abantu batuye muri kiriya gihugu barya bavuye guhaha cyane cyane mu mujyi wa Kigali ho rwose ntago ari ibanga rihari inzara yishe abantu turabibona aho bagendaga bagwa mu mihanda ariko uriya mudamu irya idamanje Yvonne ryamugwiza agira gutya avugira rubanda ariko ubona ko mu gatsiko bahubanganye bamugabaho ibitero byinshi kugeza ubwo ejo bundi bagiye kumufata bimunsi tukira tutazi ahantu aherereye ariko abantu kare batekereje ko bari bagiye no kumwica Imana igakinga akaboko ariko ubu akaba ari mu maboko ya polisi ariko tutazi kasho yaba aherereyemo ariko twizera ko wenda ya minsi itanu igenwa n'amategeko bazamutwereka agejejwe imbere y'umucamanza none bwana Kabuto uyu idamanje Yvonne wabaye intwari aka kageni agatinyuka guhagarara mu maso y'intare akayibwiza ukuri akababwira ibyo rubanda muri rusange rwakagombye kuba rubaza ariko ubona ko abantu bose babagize ibikange ariko bakavuga ati njyewe ndirenze ndenze umuryango wanjye ngaye bari abadepite ngaye bari abasenateri bose bagombye kubavugira rubanda ariko bose baruciye bakarumira ariko bo ni mu gihe muri kuma mu rugo barungutse kubera ko imishahara yabo igumye iza bibereye mu rugo kuri WhatsApp wamubabona bo bose bo nta kibazo bafite ariko we yagize gutya kugira rubanda mu gatsiko barahubangana kandi mu gihe abaryi bya rubanda batakoze iyo bo bifuza ko naguma mu rugo yagumamo kubera yuko
barya bicaye kandi bagahembwa imisoro ya rubanda barimo kwicwa n'inzara kubera yuko imisoro yo igumya niba ari y'ubutaka niba ari iki byose igumye ibara none kabuto uyu mudamu twanzura mwamvugaho iki cyane cyane ko tutakwibagirwa n'uriya musizi bahati nagira ngo muze kubijyanira rimwe ya urakoze cyane mvandimwe François ubundi tugarutse nyuma ikintu tutatekerejeho neza ikosa cyangwa se icyaha madamu Idamange yakoze na bahati baririmbye igisobanuro cy'urupfu na Party 2 tuzi neza ko igisobanuro cy'urupfu ari umwihariko wa Kizito yarayirimbye kugira ubwo bamwishe noneho Idamange yaje yongeramo ati igisobanuro cy'urupfu namba 2 we na bahati ni umusumari rero wa santimetero 15 bakubise mu bwonko bwa FPL igisobanuro cy'urupfu iyo kiririmbye cyangwa se giteye urumva cyitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi ruvuga ngo ni umusumari muremure cyane ubukubise mu bwonko bwa FPL ishobora no gusaruka ubona barirukanse ngira ngo abonye ko uriya mudamu wa transparency noneho ibya transparency yahise bikura atanurwa yari yambaye aratukana umuntu w'umubyeyi barasara Tom Ndahira akoraho biranga by'ubusa FPL yahungabana babanje kwibaza ngo turamukarasa gute mu gice cy'abahutu kuko iyo bivuzwe n'umuhutu ni straight n'imyaka 30 cyangwa burundu muhutu w'abahutu bese icyo cyabara barakigendana ariko iyo bigarutse ku mututsi uzwi neza ni igisobanuro cy'urupfu donc wa wemeje ko byanga bikunda FPL ni dapfa urapfa ni ugutinyuka gukomeye ni ubutwari bukomeye cyane kandi nini intero ya bose usibye ubwoba bukiri mu bantu buzagenda bushira buke buke ariko nta muntu utabona ibyo Idamange yavuze yaba abahutu yaba abatutsi gusa abahutu babaye ibikange bagendana urusyo mu maso ya FPL kandi nabo benshi muri bo barabyemeye ko koko bagendana icyaki nk'umuko ariko iyo bigarutse ku mututsi bifata indi ntera kuko FPL izi neza ko yarangije guteranya abahutu n'abatutsi ikoresheje iryo jambo rya genocide cyangwa ingengabitekerezo ya genocide ngira ngo ubibone amagambo ya bakabarebe yiherera n'abana b'abatutsi ati nyabuneka ntabwo FPL yitekereza neza ko abatutsi barokotse genocide yakorewe abatutsi bo bazi neza ko FPL babeshya bo FPL yibwira ko yabahamije yabateranyije n'abahutu bagenzi babo ariko bo barabizi barimo baragenda bahumuka bavuga ati kumbe kugera n'ubwo bamwe bibarenga bakaririmba igisobanuro cy'urupfu icyo rero jyewe nakwisabira n'undi uwo ari we wese utekereza nka Idamange nibahagurukire rimwe banga ukuri nibahagurukire hamwe banga icyo kinyoma bashimangira ukuri ariko bizahera ibyiza njye mbona nuko bahera ku baturanyi babo b'abahutu ko abahutu babaye ibikange kuri iki kintu cya genocide iyo kivuzwe kuko abatutsi ntabwo babewe ko n'abahutu bashize ntabwo babewe abiciye mu kasho bwa komine ntabwo babewe batumiwe mu manama bakitaba imana ntabwo babewe abagiye bicirwa mu mashyamba ya Kongo ibi byose barabizi abatutsi barabizi nta rupfu rero nk'uko Idamange nk'uko Kizito yabiririmbye Idamange akabishimangira nta rupfu rwiza rubaho yewe nta n'urukundo rwa FPL ku batutsi barokotse genocide yakorewe abatutsi ikindi kandi agahinda k'uwapfushije we yose karangana bakize cyo kuvuga ngo ni umuntu cyangwa ni umututsi na cyane ko bose bicirwaga ubwoko bwabo ntabwo FPL yagiye ndabizi neza ko hari n'igihe n'umututsi yashobora kuba yayoberamo bakaba bagira ukuntu agarurwa cyangwa akicirwamo muri abo bahutu ariko FPL turabizi neza ko yatagitingaga abahutu ikabicira mu kivunge runaka bari mu makasho ya komine yaba ari mu masoko abaye bagiye kwica muri Kongo bari bazi ubwoko bwabo to icyo nakwisabira rero abatutsi barokotse genocide yakorewe abatutsi abo bacika cumu nibegera abacika cumu bagenzi babo b'abahutu babahumurize bavuga ati nta rupfu rwiza rubaho twarabeshywe
twamaze igihe kinini cyane mu mwijima amuhumuriza musange mu rugo baganire kuko umuntu ntabwo abitinyuka. Ndagukwiza ukuri yabo ati ninjya kumubwira hari igihe ahita avuga ati nyaboneka ati ndamutonetse cyane ko hari abo bakabareba ibirirwa babwira ati bongeramo umunyu bongera bashigisha kugira ngo urwangano rukomeze. Ntabwo umuntu yapfa gutinya icyo kintu, ariko umuntu utsahagutse akagenda akegera umuturanyi we, umuntu akamubwira ati burya baratubeshye, na kera kose twarasangiraga, twasabanaga abageni, twarahuranaga, reka nyaboneka urukundo rwacu rukomeze, twarabeshywe kandi twese twarababaye bihagije. Revolution yakwihuta kuko icyo gihe haziyubakamo ubumwe, nibamara kwiyubakamo ubumwe no guhaguruka bazahagurukira hamwe. Numva ari cyo kintu cyazagira imbaraga cyane EPR ikabona Abahutu n'Abatutsi bahagurukanye, bakayibaza ugatangira kuyibaza ibyagiye kwa. Ikindi nakwisabira natwe abantu bari hanze, ntidukwiye kwirwa tujya kure cyane, igikenewe ni ugukorera hamwe, tukaba duti isaha n'isaha nitumara kuba hamwe tukareka ya mitego ya FPR, kuko FPR mu rugamba turwana rimwe na rimwe ntabwo tujya dutekereza ko mu bantu biyita aba opposition nabo habamo abakozi ba FPR. Hakunye Rutaremara yaravuze ati twagenda tugira abantu batanu muri buri serire, ariko ni nako buriya muri amashyaka ya opposition akorera hanze, naho EPR ikoresha uko ishoboye yaba ku bubi cyangwa ubwiza kugira ngo naho ibibemo abantu babo. Ndabivuga mbifite igihamya kuko hari igihe rimwe na rimwe ubona nko kuri groupe ya WhatsApp ukabona haje message ukibaza ukavuga iyi message itanzwe n'umuntu muzima uzi ibintu turimo, kandi ubwo nawe azi ko ngo ari ubwo yabaye impirimbanyi ye tubaza tubice tuzabagira gutya na gutya, kumbe ntago azi ko ari guha imbaraga FPR iri bufate ya message ikayishyiraho abo ishaka gutera ubwo biti do tidire abantu muvuga ko bazaza kubarengera, ati ntureba ko bava ko baza kubica. Abo rero bamwe ni bamwe mu bo FPR ishyira muri opposition kugira ngo bakoreshe amapenalite abantu muri opposition, nibarangiza gukora penalite noneho FPR ibona hihera itudiviza n'abantu bo hanze, mbese ice connection abantu abo b'imbere mu gihugu n'abo hanze, babwira abo imbere mu gihugu ati urabona abantu kubaza baje kubica urabona abo bategama iki, abantu bakihambira kuri FPR tugana n'abantu bacu bari mu gihugu izo audio nizo babashyira bakabwira ati yo ntuzaza kubica do ati do bati do urabona ati ni inyamaswa ati ni inyamaswa burya dedereza nteramwe zije gukora jenoside ku ma groupe WhatsApp byirirwaho, ariko ntushobora kubona umuntu wabyamaganye ngo reka da ngo batambwe ngo batandeba nabi ngo kwa ko ngura muntu ngo yisi impirimbanyi ngo buri yango abandi basigaye ngo bandeba nabi. No, ibyo bindi tugomba kubihagurukira tukereka abantu ko izo ari inyungu za FPR atari inyungu za opposition. Opposition igahora ihanganye nabo ba FPR yagiye ishyiramo mu mashyaka kugira ngo bayacemo ibice, mu mashyaka kugira ngo badutege imitego FPR izajya kuturegesha ejo n'ejo bundi. Aha rero tukaba twasaba abandi bayobozi ba opozisiyo mu mashyaka no mu mpuzamashyaka zigeze hirya no hino ko bakwitondera icyo kintu cy'abo bantu biyita ngo ni impirimbanyi, ariko bakajyamo bagiye gutega imitego no kudobanganya abakagombye kuba bakwicara hamwe bakagira icyo bageraho, bo bagakora akazi ko kubatatanya cyangwa se gutezamo ibindi bibazo no guteza umwuka mubi muri opozisiyo. Icyo ni kimwe. Ikindi gikurikiraho ngira ngo ubone ko hari n'abagira gutya agahamagara ati nge ndi muri opposition atari kubuye ati ndabafite, ngira ngo reko kubona za message zetse gucicikana abantu bavuga ati burya ndi babona muri opposition ati ndabafite burya ngo baratugendana ati ndabafite ati nyaboneka ni mutagira gutya ati ndabarekura ati, kandi nawe ukumva nawe ngo yari impirimbanyi ijuka ukumva ngo uheje message ari kuganira nabo bayobozi b'inkotanyi ati nyaboneka ati burya ati burya nawe ngo ati ndabafite ati nawe kandi yitaga impirimbanyi. So icyo tugomba gukora rero ni ukureba abo bantu kwanza, kuko nidukomeza kugira isoni tuzarya uburozi, nidukomeza kugira isoni tuzarya uburozi. Reka tubabwize ukuri tube tuti mu by'ukuri ibyo birimo biratu ibyo murimo biratuvangira
kwiyita impirimbanyi cyane cyangwa se gusakuza cyane cyangwa se gutukana cyangwa se kuzana n'imagambo y'urwango n'ibindi byinshi FPR ishaka gukoresha biraduha indi ntera izatuma FPR ikomeza kudutandukanya n'imiryango yacu n'abandi bashobora kuba bahaguruka kuko idamage amagambo yavuze amagambo bahati yavuze n'abandi bari ready ko bavuga ibyo byose mu gihe cyose tuzaba turi kugaragaza ko turi gutatana turi gutatanya ingufu zacu bazavuga ati se turabivuga nindi uzaturengera turabivuga se abo tuvuga kujya ngo baze kudutabara bo bari ready bitume n'uwagomba kuba yakweguka yakomeza kwiryamira ati reka twabitegeze ko abantu bari hanze baba ready none natwe duhaguruka ariko tuzi neza ko tuzabona abatabazi ndumva narekira aho ngaho murakoze murakoze bwana Kabuto bwana Strato nawe mu busozo wafata indi minota itatu usesengura cyangwa ugira icyo uvuga kuri madamu Idamange tutirengagije n'uriya bahati kuko ni ibintu bisa n'ibyabereye mu gihe kimwe kandi ubona ko ari abantu babonaga basaga nabona ibintu kimwe ariko bagize ubutwari bakagira ubugabo bwo kuvugira abanyarwanda bwana Strato jambo ni ryawe mu gusoza urakoze nangire kangira icyo mvuga nihuse ku kibazo cya Idamange ubundi Idamange ni umuntu waje utunguye abantu benshi nawe yaje abyivugira avuga ati ntago ndi umunyapolitike ntago ndi umuntu uzwi ibi byose nta bintumye ngiye mbivuze kubera akababaro ubundi amagambo Idamange yaje avuga yashenguye cyane yakubise hasi FPR ituma itangira kumwirukaho atamaze n'iminsi mu byo yavugaga yaramaze igihe gito cyane kubera yuko ibintu yavugaga yakoze kuri bombe atomike iriya navuga FPR ihagazeyo ari ikoresha ariyo yitwa genocide waravuga ati jewe nakorewe genocide nanjye ndi umucikacumu akongera akavuga yuko hari ibice bibiri by'abantu bagezweho na genocide akavuga ati aba bantu bavuye hanze baza bavuga ko baje kuturokora ariko nibo noneho batumaze akongera akavuga ati twebwe abacu amagufa y'abacu yirirwa acuruzwa hariya bayakoramo ibicuruzwa ariko ababa iyo bapfuye barabahamba n'abapfuye muri icyo gihe cya genocide icyo gihe ababo barabahambye ariko twebwe amagufa yacu barayacuruza kuko ntabwo batubabaye iyo genocide niyo bakozemo ibicuruzwa arongera avuga ati nushatse kugira icyo avuga agaragaza akababaro kari mu Rwanda ati ntabwo twari tuzi ko baje kutwica bavuga ngo baje kutubohoza akavuga ko bishe Kizito bamurenganya kubera yuko yarimo aravuga amanyanga n'ububi bw'iyo leta ya FPR akavuga uwitwa Cyuma Hasani ufunzwe aborera muri kasho kubera nawe yagerageje kwerekana akababaro k'abanyarwanda akavuga kuri Karasira ushaka kugira icyo avuga nawe bakirwa bamutoteza bamuziza yuko nawe ashaka kwerekana akarengane kare mu Rwanda icyo navuga kuri Idamange rero nubwo nawe bamufashe bakamushyira mu gihome ba Idamange babaye benshi nkuko ba Kizito Mihigo babaye benshi ba Karasira babaye benshi ba Cyuma babaye benshi iyo ugiye kureba kareba ku machanel ya YouTube abantu benshi bagenda bavuga n'abataravugaga ubu ngubu batangiye kuvuga gufunga Idamange rero no kwibeshya cyane sibyo baravuga bati hakwica uvuze wakwica watumye avuga icyo yavuze yandi magambo ukavuga uti jya ku sose y'ibibazo no kuvuga aho ibintu biva jya kuri FPR irimo FPR akagombye kwicara ikavuga ati nimba Idamange arimo aravuga n'abandi banyarwanda bakari bavuga ibyo bavuga nibyo bakabikosora naho ubundi yaranavuze ati njyewe ndavuze ariko ndarangiza baza kumfata uko byagenze habanje kuza umuntu wa mbere kuri video twabonye yaje ari umuntu wambaye civile ashaka gusimbuka urupango biboneka ko ari umuntu yaraje kumwica kuko yaba atari umuntu waruje kumwica hagombaga kuza polisi abaturage bamenyeze gusakuza bavuze ati karabaye ni gutabare ubwo polisi yaje yiruka biboneka yuko polisi nayo yari aho hafi ariko batumye umuntu uza kumuniga bigaragara ko FPR yagombaga kumwica yakijijwe
n'abaturage bavugije induru bo ntibifuzaga kumufunga bashakaga kumunika bigaragaza yuko FPL nishaka kumuruvuga ukuri idamange n'umunyamakuru n'umunyakuri na kare nabonye Victoire Ingabire avuga ati ibyo ibyaba kuri idamange ni ingaruka z'ibi byose biri mu gihugu aravuga ati gusa ibyo yavuze ati ni genuine tariko ari amakosa yakoze ndibaza ko ikosa ari Victoire ashaka kuvuga hari nuko hari ngo yaba yaravuze ngo umukuru w'igihugu ngo arapfuye baburiya Victoire Ingabire ashaka kuvuga ati umukuru w'igihugu aracyaro nange nemera ko akiriho ariko kuvuga uko yabivugaga idamange yavugaga ati se uwo mukuru w'igihugu asigaye yarabaye kibonumwe abandi kuki tutamubona kandi yarirwaga mu bantu aho nawe sinahamurenganyiriza nawe ubundi ntagiye kurambirana idamange arazira ubusa arazira yuko yerekana karengane kari mu Rwanda kandi FPL nishaka ko ukuri kwayo ko gucinyiza abanyarwanda nibyo byose bya genocide avuga bagize ibicuruzwa ko bivugwa kuko naho ubutegetsi bwabo bubaki na ubundi uriya mubyarazira ubusa yarakwiye guhita rekurwa ahubwo leta ya Kagame igakosora amakosa ikareka gucinyiza abaturage murakoze bwana Strato banyarwanda banyarwanda kazi bakunzi ba radio y'ubumwe twakongera kubabwira ko hari ugukusanya inkunga kuri uyu mudamu idamange nkeka ko hari link ya GoFundMe abantu barimo kugenda bahanahana kugira ngo abashoboye kugira icyo bafasha bagira icyo boherezaho iyo link nkeka ko yageze kuri benshi irimo no kugira kuri benshi bakomeje kubisaranganya nkaba nagumya gusaba abanyarwanda aho bari hose ku isi kugumya kuyisaranganya cyangwa kugumya kuyohererezanya kugira ngo ubufasha twifuza kuzamushakira tubuzaboneke murabizi ko hariya azakenera umwavoka abanyarwanda babizi ko asize abana bane nkuko yabitubwiye ibyo byose ni ibintu bizasaba bitureba twebwe asize inyuma nkabamvuga nti intwari nkiriya iyo igiye ku rugamba ikafatirwayo cyangwa igapfirayo nika ko abari ahacu twebwe kuba twasigara dukora ibisigaye tureberera abasigaye kubera yuko ni mu nyungu zatwe twese kuba yarabaye intwari yacu kuko ibyo yakoze ntabwo yabyikoreye yabikoreye abanyarwanda kubera yuko tubona ko uko bizagenda kose u Rwanda ruzabuhuzwa n'abana barwo abanyarwanda ubwabo nibo bazibonamo cyangwa bazishakamo ibisubizo byo gushyira ibintu ku murongo nkaba narangiza mbashimira abayobozi ba MRCD bwana Kabuto Butoyi na Strato Nahimana naho uwo mwari kumwe wateguye iki kiganiro ni François Mutuyemungu nongera nshimira n'abari ku buhanga bw'ibyuma nongera nshimira cyane byimazeyo abakunzi ba radio y'ubumwe akaba ari njye François Mutuyemungu ndabashimiye cyane amahoro ngumuyobozi ayobore ngumubwiriza bwirize gukiranura ashobore gukiza bityo rero nta mubyigano aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagenyubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nawo Thank you.
njye n'uburyo bwe abya gutunza ibitangaza icyo nawe burumuri rwacu aho ari nkabanda hawo aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubana uko bazira kubimugirira nawo magari tanguha ishobora kuvuga byinshi kuri je kuruta bankurikiye bose nacurangaho nkarimba igihe binshoboke cyose nsanga umunsi ntaraguri ba Atabangamiye rubana nk'uko bazira kubimba